Yala, nyuma y'imyaka isaga hafi 6 bakorana, Vestina ndetse na Dorcas bafashe umwanzuro wo gutandukana na MIE. Bari bamaze imyaka isaga hafi 6 bakorana nka manager wabo cyangwa se nk'umujyanama wabo. Statement rero y'aba bakobwa babiri, Vestina ndetse na Dorcas, bamaze gusohora mu minota mike cyane ishize iragira iti: "Nyuma yo gutekereza cyane ndetse no gusesengura cyane mu buryo bwimbitse, Vestina ndetse na Dorcas dufashe icyemezo cyo gusoza ku mugaragaro ubufatanye bwacu ndetse na MIE guhera uyu munsi." Abakobwa babiri kandi b'abavandimwe bakomezaga bagira ati: "Mbere ya byose turashaka gushimira byimazeyo MIE. MIE yabaye umugisha ukomeye mu rugendo rwacu kuva mu ntangiriro. MIE batugiriye icyizere." N'inyavuga MIE murajya mwumva Irene Murindahabi. So bakomeza bagira ati: "Rero bashoye imari mu nzozi zacu kandi batuyobora mu gihe twari tubikeneye cyane. MIE yatubereye nk'ababyeyi mu rugendo rwacu, baratwigishije, baraturinda kandi badufasha gukora ndetse no kuba abahanzi n'abantu turi bo uyu munsi. Mu by'ukuri tuzahora tubashimira urukundo, ubufasha n'amahirwe baduhaye. Iki cyemezo nticyafashwe mu buryo bworoshye. Mu by'ukuri twishimira cyane ibyo twagezeho twese hamwe n'ibihe byiza twasangiye, ariko muri iki gihe twumva ari ngombwa ko dukomeza urugendo rwacu twigenga cyangwa se turi independent, dukurikije rero icyerekezo cyacu, indangagaciro zacu ndetse n'ejo hazaza twifuza kubaka. Turumva ko ari ngombwa ko dukomeza urugendo rwacu turi independent cyangwa se twigenga. Dufitiye icyubahiro cyinshi n'ishimwe ekipe yose ya MIE kandi tubifurije gukomeza gutsinda ndetse no gutera imbere mu bikorwa byabo byose bya buri munsi bizaza. Ku bafana n'abandi badushyigikiye rero, mwarakoze kuba mwarabanye natwe muri buri ntambwe y'urugendo rwacu. Urukundo rwanyu n'icyizere mudufitiye bifite agaciro gakomeye kuri twe. Gusa ibi si iherezo, ahubwo ni intangiriro y'urugendo rushya. Tubafitiye ibindi bintu byinshi byiza biri imbere kandi si twe tuzabona dutangiye kubibasangiza." Abakobwa banyu rero Vestina na Dorcas muri statement yabo basoje bagira ati: "Urugendo rurakomeje nyuma yuko dutandukanye na MIE Empire, kandi tubifurije urukundo n'ishimwe byinshi cyane." Iri tsinda ry'abakobwa b'abavandimwe b'abaramyi rero, Vestina na Dorcas, bibutsa ko tariki 27 mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2020, murumva ko haburaga amezi 4 yonyine kugira ngo imyaka 4 ishire bakorana na MIE. Icyo gihe rero, tariki 27 mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2020, nibwo bashyize hanze indirimbo yabo abenshi twabamenyeyeho bise "Nahawe Ijambo". Bakaba batandukanye na Irene Murindahabi nyuma yo kumarana iyo myaka. Rero bakoranye ibihangano byinshi cyane, ibitaramo byinshi bya tali. Uwitwa Vestina baramushyingiye. Muragiye ko mu minsi mike cyane ishize hari n'amakuru yaje avuga ko kuri ubu ngubu witwa Vestina amaze kwibaruka. Ni byinshi cyane bagiranyeho MIE Empire ndetse n'aba bana b'abakobwa Vestina na Dorcas. Muri iki gitondo rero bakaba bamaze gutangaza ko bamaze gutandukana n'iyi label ya MIE Empire bari bamaze iyo myaka yose nababwiye hejuru isaga hafi 6. Ngaye nguko rero.